barabyina imfinzi hamwe n'abayobozi ba MVN Trois n'abakesheho rwose amarira n'agahinda ni menshi cyane ku birenge bya Peter Kirumwana. Murabyiyumviye rero uko byifashe kugeza uyu mugoroba ku itariki ya 22 Gashyantare 2024 mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Bwana Hommage Courant, turi kumwe ku murongo wa telefone, mwongeye kwirirwa. Amarira n'agahinda ndetse n'uburakari bwinshi ku birenge bya Peter Kirimwami binteye ubwoba, bimeze bite? Ni ibintu ubonani uko bikomeje gufata intera, aho noneho uyu mugabo mu bice bitandukanye ari kubasha kugeramo atarimo arumvwa na gatoya rwose n'abaturage arimo asanga, kubera yuko ngo abaturage barakaye cyane bitewe n'inzara. Mbese ibintu bimeze nabi cyane mu bice bitandukanye, yaba ari mu mujyi wa Goma ndetse no mu nkengero zawo. Aho rero uyu munsi hari isoko rwose uyu generali yagezemo, urabizi yuko ari we nyine uyoboye Kivu y'Amajyaruguru, noneho abaturage aho bamubonye aho kumwishimira rwose bahita biruka, abandi bararira ndetse bagaragaza agahinda gakomeye ku buryo rwose byagaragaje yuko rwose ubuyobozi bwa Kivu y'Amajyaruguru butarimo burumva na gatoya muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ahangaha rero ni ku isoko rya Kituku rwose muri Keshero. Ku isoko rya Kituku muri Keshero, habazi neza iri soko, yaba abigeze guhahiraho ndetse n'abagenye ibicuruzwa, yaba baturuka mu mujyi wa Gisenyi, yaba baturuka Masisi, iri soko bararizi cyane rya Kituku uvuze. Byagenze gute mu by'ukuri kuba uburakari bwinshi byagaragaye ku birenge bya Peter Kirimwami ubwo yageraga muri iri soko riremwa n'abaturage benshi? Ese ni ibiki byakurikiye? Icyakurikiyeho n'ubundi ni uburakari, ni uburakari bukomeye ndetse n'amarira abaturage bakomeje kugaragariza ubuyobozi bw'intara ya Kivu y'Amajyaruguru. Kubera ko ikintu gitangaje ni uko uyu mugabo mu bikorwa yakoze byo kuganiriza abaturage, wenda ngo barimo baragerageza kubahumuriza, hari n'amabwiriza bakomeje kugenda batanga muri iyi minsi, amabwiriza yo gutaha kare n'ibindi. Ibyo ngibyo byose abaturage banze kubyumva barigendera, hasigara abaturage mbarwa. Unyeretse video nyoherereje, ngira ngo nasangize abadukurikiye ko imeze. Ndabona imodoka za eta majoro zigera kuri isoko rya Kituku, abasirikare. Ese kuki uyu mugabo arinzwe bikomeye cyane mu by'ukuri? Ararinzwe bikomeye, ibyo ngibyo nabindi ni ukubera ubwoba bukomeye cyane buri muri ibi bice bitandukanye by'intara ya Kivu y'Amajyaruguru, by'umwihariko mu mujyi wa Goma no mu nkengero zawo rwose. Ubwoko bwinshi bushobora no kuba wakwigarurira uyu mujyi, niyo mpamvu rero ahagiye hose harimo aritwaza nyine abasirikare benshi cyane. Nyamara ariko ikigaragara ni uko birimo birahabura abaturage, ndetse kandi bagakomeza kurakara bitewe n'uko bafite akaga k'inzara, ndetse nabo ubwoba bukaba ari bwinshi ku bijyanye n'umutekano. Ese ibi byo kuba abasirikare bari kugenda bagendagenda mu baturage mu gihe abaturage batanga nk'ibiganiro imbere y'ibitangazamakuru, ukabona ko abasirikare bari kugenda binyurishwa babegera, byo biba bihatse iki mu by'ukuri? Ikiriho magingo aya ngaya harimo ibyo nakubwira yuko ari ibintu bitangaje kandi bitunguranye ndetse binababaje cyane. Aho hadutse ikintu cy'ishaka cyo ku rwego rwo hejuru, ku buryo nubwo ngubwo kuri kubona umuturage agenda yegerwa n'ushinzwe umutekano, noneho ushobora kujya kubona ahise amutsatira amushyizemo mu modokari bakaba baramujyanye. Ikindi kandi harimo amakosa muri iyi minsi yo kujyana abana cyane cyane ab'urubyiruko mu rugamba mu buryo budasobanutse. Rero urumva nk'ibyo bikorwa n'ubundi biri gukorwa, ubundi kandi ugasanga akenshi na kenshi ngo ni uburyo bwo kurinda nyine aba bayobozi babo baba bagendana. Ndabona muri video wanyohereje ndetse n'abasanzwe bazi iri soko, hagaragaramo ko iri soko ryegeranye no ku cyambu cy'ikiyaga cya Kivu. Mu by'ukuri iyi nama watubwira ibyari bigamijwe, mu gihe tuzi ko amayira asanzwe yarafunzwe yerekezaga ibiribwa muri ibi bice aturutse Masisi ndetse no mu bice bitandukanye? Ikigamijwe
na chindi hakomeje gukwirakwira n'ubundi no kuvuga ngo ni diskuru zitandukanye zo guhumuriza abaturage bitewe n'akaga k'inzara bafite ndetse n'ubwo basanzwe bafite ubwo rero ibyo biri muri bimwe nyine bashaka kubagezaho ndetse no kubagezaho nyine bimwe bitandukanye mu byifuzwa mu mutekano muri iyi minsi abaturage se babashije gukurikirana izi diskuru nakubwiye ngo yitabiriye abaturage bake abandi bahise bahunga none ariko mu by'ukuri bibabaje ntaguciye mu ijambo iri soko tuzi ko ryegeranye hafi n'icyambu ku kiyaga cya Kivu aho hakunze no kuba hagaragara amato mu by'ukuri iyi ntiyaba ari inzira yo kureba uburyo baturutsa ibiribwa i Bukavu babizana hano keshero kugira ngo bigaburire abatuye umujyi wa Goma ndakubwiye nti abaziri soko barabizi neza ko riri hafi n'amazi y'ikiyaga cya Kivu ndetse akenshi akunze kuba ngo haparitse n'ubwato iki cyaba ari igisubizo bari gushaka ndetse byaba ari nabyo byazinduye uyu mugabo kugira ngo barebe ko babona ibiribwa biturutse Bukavu bizanwa hano Goma biciye kuri iri soko bikaba nk'inzira yo kugeza ibiribwa mu mujyi wa Goma ikiri ho icyo bari gukora ngo ni ukuba humuriza ni ukuba humuriza ngo ku buryo ngo bagomba kubereka uburyo cy'igisirikare ngo cya FARDC kiri gukora ibishoboka byose nyine kugira ngo babone amahoro ndetse babone amafunguro n'ibyo ngibyo kandi byo kubamaranga impungenge ko hagomba gukorwa igishoboka cyose aho ikiribwa gishobora kuba cyaturuka Bwana Omar Shukrani ducire muri make mu by'ukuri ntago ndi kugera ku gisubizo nshaka kuma byagenze bite mu byo uyu mugabo Peter Kirimwami guverineri w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru yabwiye abatuye aka gace ka Keshero cyangwa se abari baremyira isoko uko bijyanye n'ibiribwa dore ko ari nacyo kibazo abenshi mu baturage byumvikana ko bagomba guhita babaza abo eregurebye muri iyi minsi nta kidasanzwe aba bayobozi bari gukora kubera ko mu bikorwa bakora barabikorana ubwoba ku buryo n'ubundi nabo nta gihe kidasanzwe rwose nta minota myinshi ngeze ahamara kuko bari kugenda bazenguruka n'ubundi mu bice bitandukanye bagenda batanga amadisikuru yo guhumuriza abaturage rero iki ni ikibazo bamubagize ariko abakimubagize ni mbarwa kubera ko abandi bari bigendeye barakariye nyine mu buyobozi mu gutangira amakuru mbere yuko twinjira mu kiganiro ubutumwa nyoherejwe urambwira uti M23 mu nzira igana Kinshasa ati umuvugizi wa M23 mu bya politike ubwo yarari mweso muri teritwari ya Masisi yabwiye abaturage byinshi bitandukanye ati Laurence Kanyuka yatangaje byinshi yavuze ko Kisekedi agomba gutabwa muri yombi kugira ngo abazwe ibyaha byo kwica abatuye ibyo bice akomeje kugenda akora ati Kanyuka kandi yakomeje avuga ko bagomba gukomeza kubohora n'utundi duce kugeza ubwo Tshisekedi azajya abona ko Republika ya Demokarasi ya Kongo kugeza umunsi noneho mu gihe atemera ibiganiro cyangwa ngo yemere guhagarika ibikorwa by'ubugizi bwa nabi izafatwa yose wambwiye ati Faciki Sekedi niwe n'ubundi muzi wa byose ati kandi M23 yishimanye n'abaturage ni ibintu watangiye ukomozaho byari byifashe bite mu by'ukuri muri aka gace aka mweso gaherere muri teritwari ya Masisi muri iyi teritwari ya Masisi ni mu gace ka Mweso kiriho nk'uko nyine ubyumva ni ibikorwa byiza bikomeje kugaragazwa n'igisirikare cyangwa se n'abarwanyi ba M23 kubera yuko batangiye no gufasha abaturage mu buryo bugaragara si bya bindi byo kurwana intambara gusa ahubwo batangiye no kubaha amafunguro ndetse banabagezaho n'ibikoresho bitandukanye bibafasha mu mibereho yabo ya buri munsi hari kandi gukorwa ibikorwa byo kubahumuriza mu buryo bugiye butandukanye bababwira ko rwose batazabatererana n'umunsi wari rero urebye n'ibintu byashimishije abaturage ku buryo bavuga bati harakabaho M23 ndetse kandi barakayihora ese iri jambo ryo kuvuga ati twe M23 turi mu nzira tugana Kinshasa kubohora igihugu kuko ubutegetsi bukomeje kwica abaturage risiguye iki mu by'ukuri nyine urumva
ni kigaragaza ko bafitanye ubufatanye kandi bwo kurwego rwo hejuru ndetse banakwereka ko n'ubundi batazahagahenge ikintu gikomeza kubikwa muri repubulika iharanira demokarasi ya Kongo kubera yuko ikigaragara ubuyobozi bwa Kinshasa bushyigikiye amakimbirane bushyigikiye mu by'ukuri ibintu ubona bidasobanutse bituma abanyagihugu bahura n'akaga gakomeye k'intambara ndetse no gukomeza kubaho amacakubiri n'ibindi byinshi bitandukanye bituma abaturage bose badafatwa kimwe mu gihugu cyacu. Bimeze bite? Ni ibintu ubona yuko bikomeje gufata intera aho noneho uyu mugabo mu bice bitandukanye ari kubasha kugeramo atarimo arumvwa na gatoya rwose n'abaturage arimo asanga kubera yuko ngo abaturage barakaye cyane bitewe n'inzara mbese ibintu bimeze nabi cyane mu bice bitandukanye yaba ari mu mujyi wa Goma ndetse no mu nkengero zawo. Aho rero uyu munsi hari isoko rwose uyu generali yagezemo ngabizi yuko ari we nyine uyoboye Kivu y'Amajyaruguru noneho abaturage bamubonye aho kumwishimira rwose bahita biruka abandi bararira ndetse bagaragaza agahinda gakomeye ku buryo rwose byagaragaje yuko rwose ubuyobozi bwa Kivu y'Amajyaruguru butarimo burumva na gatoya muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ahangaha rero ni ku isoko rya Kituku rwose muri Keshero. Ku isoko rya Kituku muri Keshero. Abazi neza iri soko yaba abigeze guhahiraho ndetse n'abagenye ibicuruzwa yaba baturuka mu mujyi wa Gisenyi yaba baturuka Masisi. Iri soko bararizi cyane rya Kituku uvuze. Byagenze gute mu by'ukuri kuba uburakari bwinshi byagaragaye ku birenge bya Peter Kirimwami ubwo yageraga muri iri soko riremwa n'abaturage benshi? Ese ni ibiki byakurikiye? Icyakurikiyeho n'ubundi ni uburakari bukomeye ndetse n'amarira abaturage bakomeje kugaragariza ubuyobozi bw'intara ya Kivu y'Amajyaruguru kubera ko ikintu gitangaje ni uko uyu mugabo mu bikorwa yakoze byo kuganiriza abaturage wenda ngo barimo baragerageza kubahumuriza hari n'amabwiriza bakomeje kugenda batanga muri iyi minsi amabwiriza yo gutaha kare n'ibindi ibyo ngibyo byose abaturage banze kubyumva barigendera hasigara abaturage mbarwa. Unyeretse video nyoherereje ngira ngo nasangize abadukurikiye ko imeze. Ndabona imodoka za eta majoro zigera kuri isoko rya Kituku abasirikare. Ese kuki uyu mugabo arinzwe bikomeye cyane mu by'ukuri? Ararinzwe bikomeye ibyo ngibyo nabindi ni ukubera ubwoba bukomeye cyane buri muri ibi bice bitandukanye by'intara ya Kivu y'Amajyaruguru by'umwihariko mu mujyi wa Goma no mu nkengero zaho rwose ubwoko bwinshi bushobora no kuba wakwigarurira uyu mujyi niyo mpamvu rero ahagiye hose arimo aritwaza nyine abasirikare benshi cyane nyamara ariko ikigaragara ni uko birimo birahabura abaturage ndetse kandi bagakomeza kurakara bitewe n'uko bafite akaga k'inzara ndetse nabo ubwoba bukaba ari bwinshi ku bijyanye n'umutekano. Ese ibi byo kuba abasirikare bari kugenda bagendagenda mu baturage mu gihe abaturage batanga nk'ibiganiro imbere y'ibitangazamakuru ukabona ko abasirikare bari kugenda binyurishwa babegera byo biba bihatse iki mu by'ukuri? Ikiriho magingo yangaya harimo ibyo nakubwira yuko ari ibintu bitangaje kandi bitunguranye ndetse binababaje cyane aho hadutse ikintu cy'isaka cyo ku rwego rwo hejuru ku buryo nk'ubwo ngubwo kuri kubona umuturage agenda yegerwa n'ushinzwe umutekano noneho ushobora kujya kubona ahise amutsatira amukizamo mu modokari bakaba baramujyanye. Ikindi kandi harimo amakosa muri iyi minsi yo kujyana abana cyane cyane ab'urubyiruko mu rugamba mu buryo budasobanutse rero urumva n'ibyo bikorwa n'ubundi biri gukorwa ubundi kandi ugasanga akenshi na kenshi ngo ni uburyo bwo kurinda nyine aba bayobozi babo baba bagendanye. Ndabona muri video wanyoherereje ndetse n'abasanzwe bazi iri soko hagaragaramo ko iri soko ryegeranye n'icya no ku cyambu cy'ikiyaga cya Kivu mu by'ukuri iyi nama watubwira ibyari bigamijwe mu gihe tuzi ko amayira asanzwe yarafunzwe yerekezaga ibiribwa muri ibi bice aturutse Masisi ndetse no mu bice bitandukanye. Ikigamijwe na
yatsinze hakomeje gukwirakwira n'ubundi ni ukuvuga ngo ni disikuru zitandukanye zo guhumuriza abaturage bitewe n'akaga k'inzara bafite ndetse n'ubwoba basanzwe bafite ubwo rero ibyo biri muri bimwe nyine bashaka kubagezaho ndetse no kubagezaho nyine bimwe bitandukanye mu byifuzwa mu mutekano muri iyi minsi abaturage se babashije gukurikirana izi disikuru nakubwiye ngo yitabiri abaturage bake abandi bahise bahunga none yuko mu by'ukuri bibabaje ntaguciye mu ijambo iri soko tuzi ko ryegeranye hafi n'icyambu ku kiyaga cya Kivu aho hakunze no kuba hagaragara amato mu by'ukuri iyi ntiyaba ari inzira yo kureba uburyo baturutsa ibiribwa Bukavu babizana hano keshero kugira ngo bigaburire abatuye umujyi wa Goma ndakubwiye nti abaziri soko barabizi neza ko riri hafi n'amazi y'ikiyaga cya Kivu ndetse akenshi akunze kuba ngo haparitse n'ubwato iki cyaba ari igisubizo bari gushaka ndetse byaba ari nabyo byazinduye uyu mugabo kugira ngo barebe ko babona ibiribwa biturutse Bukavu bizanwa hano Goma biciye kuri iri soko bikaba nk'inzira yo kugeza ibiribwa mu mujyi wa Goma ikiriho icyo bari gukora ngo ni ukuba humuriza ni ukuba humuriza ngo ku buryo ngo bagomba kubereka uburyo cy'igisirikare ngo cya FARDC kiri gukora ibishoboka byose nyine kugira ngo babone amahoro ndetse babone amafunguro n'ibyo ngibyo kandi byo kubamaraga impungenge ko hagomba gukorwa igishoboka cyose aho ikiribwa gishobora kuba cyaturuka bakaba bazagenda bakibona Bwana Omar Shukurani ducire muri make mu by'ukuri ntago ndi kugera ku gisubizo nshaka kuma byagenze bite mu byo uyu mugabo Peter Kirimwami guverineri w'intara ya Kivu y'amajyaruguru yabwiye abatuye aka gace ka Kishiru cyangwa se abari baremye iri soko ku bijyanye n'ibiribwa dore ko ari nacyo kibazo abenshi mu baturage byumvikana ko bagomba guhita babaza abo erekurebye muri iyi minsi nta kidasanzwe aba bayobozi bari gukora kubera ko mu bikorwa bakora barabikorana ubwoba ku buryo n'ubundi nawe nta gihe kidasanzwe rwose nta minota myinshi igeze ahamara kuko bari kugenda bazenguruka n'ubundi mu bice bitandukanye bagenda batanga amadisikuru yo guhumuriza abaturage rero ikintu kibazo bamubagize ariko abandi mubagize ni mbarwa kubera ko abandi bari bigendeye barakariye nyine mu buyobozi mu gutangira amakuru mbere yuko twinjira mu kiganiro ubutumwanyo hejuru urambwira uti M23 mu nzira igana i Kinshasa hati umuvugizi wa M23 mu bya politike ubwo yari ari mu iso muri teritwari ya Masisi yabwiye abaturage byinshi bitandukanye ati Laurence Kanyuka yatangaje byinshi yavuze ko Kisekedi agomba gutabwa muri yombi kugira ngo abazwe ibyaha byo kwica abatuye ibyo bice akomeje kugenda akora ati Kanyuka kandi yakomeje avuga ko bagomba gukomeza kubohora n'utundi duce kugeza ubwo Tshisekedi azajya abona ko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kugeza uyu munsi noneho mu gihe atemera ibiganiro cyangwa ngo yemere guhagarika ibikorwa by'ubugizi bwa nabi izafatwa yose wambwiye ati Faciki Tshisekedi niwe n'ubundi muzi wa byose ati kandi M23 yishimanye n'abaturage n'ibintu watangiye ukomozaho byari byifashe bite mu by'ukuri muri aka gace aka mweso gaherere muri teritwari ya Masisi muri iyi teritwari ya Masisi ni mu gace ka Mweso kiriho nk'uko nyine ubyumva ni ibikorwa byiza bikomeje kugaragazwa n'igisirikare cyangwa se n'abarwanyi ba M23 kubera yuko batangiye no gufasha abaturage mu buryo bugaragara si bya bindi byo kurwana intambara gusa ahubwo batangiye no kubaha amafunguro ndetse banabagezaho n'ibikoresho bitandukanye bibafasha mu mibereho yabo ya buri munsi hari kandi gukorwa ibikorwa byo kubahumuriza mu buryo bugiye butandukanye bababwira ko rwose batazabatererana n'umunsi wa bine rero urebye n'ibintu byashimishije abaturage ku buryo bavuga bati harakabaho M23 ndetse kandi barakayihora ese iri jambo ryo kuvuga ati twe M23 turi mu nzira tugana i Kinshasa kubohora igihugu kuko ubutegetsi bukomeje kwica abaturage risiguye iki mu by'ukuri nyine urumva
ni kigaragaza ko bafitanye ubufatanye kandi bwo kurwego rwo hejuru ndetse banakwereka ko n'ubundi batazahagahenge ikintu gikomeza kumvikwa muri repubulika ya demokarasi ya Kongo kubera yuko ikigaragara ubuyobozi bwa Kinshasa bushyigikiye amakimbirane bushyigikiye mu by'ukuri ibintu ubona bidasobanutse bituma abanyagihugu bahura n'akaga gakomeye k'intambara ndetse no gukomeza kuba amacakubiri n'ibindi byinshi bitandukanye bituma abaturage bose badafatwa kimwe mu gihugu cyacu. Bwana Omari Shukurane, reka ngushimire kandi nkwifurize ijoro ryiza. Murakoze.